Turashimira abakomeje gukurikira Veda Morning TV, uyu munsi rero tukaba tubazaniye kubereka uburyo twarisetinga password ya Mifotara cyangwa se uburyo twarikavaringa password ya Mifotara. So ngira ngo rero buri wese abe hafi tubereke uburyo bikorwa. Tukaba tubashishikariza rero tukabasaba no kuba mwakora subscribe kuri channel yacu ya Veda Morning TV kuri YouTube. So rero mufate telefone yanyu tubereke uburyo barikavaringa cyangwa se barisetinga password ya Mifotara mu gihe waba warayibagiwe. So ubwo rero uratangira ukinjira muri Chrome urayifungura ugasacinga Mifotara kugira ngo uri kubibona hano kuri recruitment Mifotara gov.rw uhita ukandaho. So ubwo rero urabona hano baduhaye utuntu tubiri, login na register. Dukanda kuri login, then noneho nandikemo email yanjye, noneho nimara kuyishyiramo kubera ko ntayibukanye nibukana za password, ndaza hano kuri reset password, noneho nkanda no kuri reset kugira ngo uri kubibona uburyo turi kubijyana. So urabona iyo baguhaye kano kantu kavuye please check your email for reset token, ubwo hano bari kugusaba kujya kuri Gmail yawe. So ubwo rero tutagenda kuri Gmail yanjye isanzwe, ubwo urabona ko mfunguye Gmail, urabona ko wampaye aka message mfungure. Rero kuri Gmail baba baguhaye link uri buze gukandaho ariyo iguha kurisetinga password. So ndakanda kuri iyi, urabona ko nakanze kuri iya link bampaye, then ntegereze. So urabona ko strong password igomba kuba igizwe na lower case, ubwo ni inyuguti ntoya, upper case inyuguti nini, number and special characters. Ubwo nyine ni imibare na character, nyine harimo urwego, harimo twa sign twose tuba muri telefone. So reka ntangire nkorenuza password. So ubwo ndatangiza inyuguti nkuru, reka mbikore mureba. Wenda reka ngire izina ryanjye ribanza, andikemo niyo twizera. Urabona ko N ndende, ubwo niyo ntangije, ubwo ni upper case, ubwo ni zino ntoya nyine ni lower case, then shyireho special characters, shyireho arobase, noneho shyireho na number 1 2 wenda byonyine. Noneho ubwo hano ndongera nyiripitinge uko nari nayanditse hejuru. Urabona ko nyanditse nk'uko hejuru nagize. Aka kantu ka change password gahita gahinduka ubururu kugira ngo wabibonye, uhita ugakandaho. Noneho nkandaho inshuro ebyiri, urabona ko yabaye updated, nkahita nkanda continue, nkahita nyi-updatinga kugira ngo ninjya ngarukamo ntibikajye bingora, nzajya mpita nyisangamo ko irimo. So ubwo rero mpita njya muri login, ubwo urabona ko nayikoze kubera ko nayi-updatinze, nakanze kuri continue nkahita nyi-updatinga, urabona ko ihita ijyamo automatically. So urabona ko tayari mpita ninjira muri Mifotara yanjye. So ubwo rero mukurikire neza mwitonze, iyi videos irabereka byose mu buryo warisetinga password yawe. So ubwo rero murakoze kudukurikira kuri Veda Morning TV. Ibiganiro rero nakagaruka, nkaba mbasaba gukora subscribe kuri Veda Morning TV. Murakoze cyane.